Buri muntu wese mbere hari urupapuro n'ikaramu. Njyewe rero ni ibintu biroroshye. Abari buhuze ibintu nibo ndi bugurire. Singurira Nasiri nkuko mumureba. Nasiri, urupapuro rwawe ugiye kwandikaho rimwe, kabiri, gatatu, kane. Ni ukuvuga ngo ni ugiye kwandika rimwe, umanuke kabiri, buri rimwe urandikaho ikintu, kabiri wandikaho ikintu, gatatu wandikaho ikintu, kane wandikaho ikintu. Ibyo nshaka kwandikaho ni ibi rero: uriyandikaho ibintu bine, Nasiri, bibiri wiziho byiza abantu bagukundira, n'ibindi bibiri uzi neza ko ari inenge kuri wowe. Kuki nta nenge jyewe nzi? Wera we, hari ibintu. Yego muziranenge we. Uriyandikaho ibintu bibiri uzi neza ko ari byiza, abantu bose bagukunde, warata, n'ibindi bintu bibiri ushidikanya uvuga uti: "Reka ibi ntabwo nanjye ntabwo ari sawa." Edizo, nawe ni uku ugiye kubigenza: urandika ibintu bine byiza kuri Nasiri, bibiri uzi, n'ibindi bibiri uzi ko atari byiza. Nawe Samiri, nandike kuri Nasiri. Urandika kuri Nasiri ibintu bibiri uzi byiza n'ibindi bintu bibiri umuzi atari byiza. Inyuma Nasiri nurangiza kwiyandika uraca akarongo, wandike nk'uko nko kuri Edizo, bibiri umuziho byiza n'ibindi bibiri utamuziho byiza, wongere. Mbivuga uko biri mu mazina. Samiri nawe wandike, Samiri, bibiri byiza n'ibindi bibiri bitari byiza. Nawe Dizo, uriyandikaho gutyo gutyo. Mwabyumvise mwese? Nawe Samiri ubigira, urabigenza gutyo. Mu mpereze abo bari buhuze fimbo jini n'icyo kunywa n'icyo kurya n'icyo kurya. Undaniyandikaho nanjye ubwanjye. Of Harya course. ni bine. Ni ukuvuga ngo igiye kwandika ibintu bine byawe. Okay. Nasiri. Bine bya Edizo, bine bya Samiri. Nawe Bibiri gutyo. bibiri, ariko byiza ni bibiri bibi. Twagiye, ntagire ukopera undi kugira ngo ntabwo nshinja ko mutaza kuza kureba. Agoze ikibazo, ntabwo nta n'umwe wiganye n'undi kugira ngo turebe ko twagira n'iki n'iki, turebe ko twarya yawe. Andika vuba vuba, mwandike. Aha ibihembo byanjye ko nabigendanye se? Ibihembo byanjye ko nabigendanye? Sawa kabisa, ibihembo byanjye ndabifite hano. Ibihembo byanjye ngibi ndabifite. Ubundi mugire mwigaragaze. Studio ni nziza iyo wayite, ni uku tuhagaze muri studio. Oya, ko bivanye gusa. Sawa kabisa. Aha urangiza kwandika wibike urupapuro. Reba ibintu bigize. Hanyuma abari dukoreye kuri YouTube, namwe mugende mwandika ibyo bintu, ariko musanzwe muzi kuba bakora aba bavandimwe akantu mugiye mubaziho. Iyo ugenda uvuga uti: "Nawe Nasiri muzi ibi ngibi, Dizo muzi ibi ngibi, Samiri muzi ibi ngibi." Sawa kabisa. Ariko sha kurometa kirageze. Edizo, wasoje? Yego. Sawa, kanjye kurometa. Yabirindiye n'inyuma. Ndeba nabi mwana, nta kundi nakundaga nari kukugarika, nta kundi, niwo mwanya mbonye. Okay. Okay, Nasiri nagusora, Samiri. Niba hari uwambeshyeye turagurukana. Sawa. Nasiri. Aho uwo umuntu abyisomera nibyo byiza, njye nsoma ibyo nanditse. Oya, reka yirware ariko. Oya, reka yimenye. Nasiri. Jya kuri mikoro. Oya, urwanjye nura ruri hasi. Ase uri mu biki? Nasiri nguyu namusumbura. Iyi ni Edison. Aha. Jya kuri hariya kuri mikoro, ntabwo turi kukumva. Uretse banze barebe, banze banyuzemo ijisho. Cyangwa niba udakwiye gusoma ubyihorere. Badushyireho kamera ariko turebe umukono wa Hari igihe ushobora Nasiri. gusanga uyu Nasiri yavuze simwizeye. Utandika neza, naje mubabwire muhumure. Unabere ugira kiritire mbi. Aha, Edison. Reka mbanze nsome na Nasiri. Nasiri yivuga. Hariho ndi Nasiri. Shyiraho umukono wa Muziranenge. Nasiri turebe. Ndi Nasiri. Manura, kurura umukono wa Nasiri tuwurebe. Ariko umukono si ngombwa. Uretse Icyo mbona uko uretse bisomeka. gatoya, ndi Nasiri. Ndi inyangamugayo. Ntarirahe. Gukunda abantu no kwitangira abandi. Ibibi: kutitaba phone, kutagira gahunda. Ahangaha ndaguha 10/10 kabisa. Amashyi ariko muyamesha. Sha Nasiri, aha nguhaye 10/10 pe. Aha wivuze rwose, aha wivuze. Aha Edizo ni Nasiri yamuvuze atya: "Ni umwana mwiza, ni imfura cyane, akunda ibyo ni byiza, ni umwana mwiza." Icya kabiri, ni imfura cyane. Ni muganga. Arubaha. Nasira, ariko dore umukono. Ehe. Ibibi bye, akunda abakobwa babi. Ikindi, ntagura. Uwo ni Nasiri avuga kuri Edizo. Harimo ibihe bibiri nemera cyane rwose. Gukunda abakobwa babi se ni iki? Aha twagiye kuri Samiri. Samiri ni inyangamugayo, yitangira abandi, ibyo ni ibyiza bye. Ibibi bye, arabeshya, akunda iki? Shaza natinye kuzivuga. Avuga. Zirigurisha. Akunda iki? Izigurisha. Sawa, okay, twagiye. Aha Edizo niwe ngezeho. Natinye kubyandika. Na Edizo niwe ngezeho. Avuga kuri Nasiri: yakugurira udahari. Yakuvuga neza udahari. Yakuvugira. Yakuvugira udahari. Yakuvugira udahari, agira ukuri. Ibyo ni ibintu bibiri byiza kuri Nasiri. Aha, ibibi bye, avugiraho. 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 Avugirije mu Mu Kinyarwanda. Kinyarwanda bavugirije. Icya kane, yica gahunda. Ntayagira, nawe arabizi. Ahangaha ni sawa kabisa, murahuje. Nuko wavuze. Yabisore igihe. Baduhe dusubiremo si. Twagiye Samiri. Nasiri avuga, Edizo avuga kuri Samiri. Na icya mbere cyiza kuri Samiri, kwihangana. Icya kabiri, abana neza. Icya gatatu, ntatanga ingona. Icya kane, arihisha cyane. Abantu bose ntabwo bagurira Edizo. Edizo, kutivuze? Njye ntabwo ndibimenya mu by'ukuri si. Wowe yabyihorere, abandi bivuze. Bamusubize urupapuro. 0 0, Edizo. Njye ntabwo ndibimenya. 0, urivuga, yihorere, witwiba uriya se gute umuntu wimenye kuri. Biterwa n'uko. Sawa, ngeze kuri Samiri, uko yavuze bagenzi be. Byanyishe, ndabizi. Samiri avuga na Siri: icya mbere, ukuri na morale. Agira ukuri kandi agira morale. Défaut, arabeshya, arakabya, nta banga. Ushobora muzi pe. Azirumva ko kano kabavugira bakomeje kwisubiramo. Uko yavuze kuri Edizo rero: aritonda. Icya kabiri, yubahiriza igihe. Défaut, ntagura. Nakugura utajya ugura. Icya kane, ariyorobeka. Aha twagiye Samiri yivuga: ukuri. Icya kabiri, arimenya. Défaut, ntakunda kubwirizwa. Ntakunda kubwirizwa, arakererwa. Sha, Sami uriyizi. Mbabwije ukuri mwese rero, mbaha amanota. Edizo, ikizami cy'uyu munsi ntabwo wacyitabiriye. Rwose aho umuntu asubiza 0. Oya, ni 0, nanaguhaye 0. Nta kibazo. Edizo, naguhaye 0, wibeshya kuko Nimbibwira ariko aka agenda abana babeshya. Ikintu Samira kuvuzeho cyiza, uriyorobeka, birahura n'ukuntu wigize wanga kwishyiraho. Sawa kabisa. Akunda abakobwa babi. Mwabumvise rero abavandimwe banjye uko bimeze, buri umwe wese ndamuhemba ikinywagi. Kabisa kabisa. Ariko uhere ku wa mbere nujuje. Yewe, na Samiri yujuje muranganye. Edizo, asante. Hanyuma Ariko jya uyerekana. muhamagare. Fimbo fimbo. Hanyuma Felicien aze ajye kubagurira icyo kurya. Cyane rwose. Felicien we, banguka. Kubera ko Edizo nawe yitabire, gatumubabarire. Ikibazo tuguheba nkaho Ni nka kaci. uri turaguha amahirwe wishyireho nanone. Akira, wongera wiyandike. Byo kwiyorobeka. Byo kwiyorobeka bireka. Urumva namvuze ko nimenya ko niba kuko ibyo navuze ni uko kuri kwanjye, kandi navuze ngo umuntu akuvugisha ukuri nta kintu kirimo, kamugiye kureba ariko nta kintu kirimo. Ariko wivuge nose, ntubizi kuri indaya, vuga gutya ibyo bivuga ntibyoroshye. Twigendere mu kiganiro cyacu cy'uyu Wowe munsi. Uriyorobeka. Hanyuma babagurire, babazanire pizza. Yawana pizza kabisa. Babazanire pizza. Ahagaze kuranze biragombye bavugirije. Bazanire pizza. Yego. Pizza, pizza. Wewe ntabwo uryamo, nutiyandika ntabwo uryaho, nutiyandika ntabwo uryaho. Sawa, twagiye dukora ikiganiro n'Abanyarwanda, tubaha amakuru. Ngibyo nguko rero, nyabareka tuba tugira abantu babanze bani kuwa gatanu. Ni kubera kuwa gatanu ni ikiganiro cyo kuryoha. Urabona ko abantu banishimye cyane rwose. Nasiri ariko mbere rero, nk'umuntu ubazi mwese, buri muntu rwose yavuze mugenzi we, bigaragara ko bamaze kumenyana kabisa. Bana, biragaragara ko bamaze kumenyana. Ariko ikintu kinshimishije, seriously, ikintu cya mbere kinshimishije muri ibi bintu, muzi impamvu ibintu nabikoze? Mureke nyibabwire, nawe mpereze urwo rupapuro rwa Edizo. Nasiri, numpereze, reka noneho nanjye mbasobanurire impamvu yatumye nkora ibi. Impamvu yatumye nkora ibi, uri kumva, nagira ngo byibuze ndebe ko muziranye. None Nicyo kintu nari ngamije. None usanze Icyo nari ngamije, nagira ngo ndebe ko mwese muziranye, kandi nongere ndebe ko mwiyizi. Icyo mbonye, Dizo ntiyizi. Ntabwo ndimenya ngewe. Samiri, icyo nakubwira cyo ni kimwe, wowe baguhe na extra kuko uriyizi pe. Nta muntu uzi n'akadefo ke ko Samiri gukererwa. Samiri aravuze ati: "Ndakererwa, kandi iki ni icya kabiri, nta sinkunda kubwirizwa." Uriyizi pe. Nasiri yivuga, Nasiri nawe yivuga, Nasiri yivuze, Nasiri yimanutse ati nyarwanda, ati: "Ndi Nasiri." Aravuga ati: "Ndi inyangamugayo, gukunda abantu, nakwitangira abandi, kutitaba phone, kutagira gahunda." Yewe, bitanu kaba bibiri nibyo, hari icya gatanu ntibishoboka kugera icya gatanu kabisa, ariko Disabira yakikuvugiye. So guys, rero nagira ngo mbashimire mwese muri yizi, nagira ngo mumenye amakuru yanyu neza ko namwe mwiyizi, kandi ndabashimiye cyane mwese muri yizi. Impamvu abazanira pizza mukarya. Mwese murakoze. Cyane, wari watubajije.